Mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga, umudugudu wa Gakoki, aho twasanze G-Taff yaciye inyuma umugore wiwe. Kameramani, tugiye gukurikirana inkuru yose uko yagenze kugira ngo G-Taff aze kugaragara neza ku itangazamakuru ibyo yakorewe umugore we. Abantu batazi G-Taff, ni wa wundi waririmbye ya ndirimbo yayindi ngo "Kubita kuri ka tugende tureba gake." Kamerama, uze gake gake, uze gake gake, tungayo kamera, tungayo kamera, tungayo kamera, tungayo kamera. Kamerama, uze ubakurikiye. Kameramani, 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 oya, tungayo. Hano byagenze bite? Abanyamakuru baje. Oya, mutubwire, ese hano byagenze bite? Abanyamakuru ibintu babijemo bati. Hano byagenze bite? Kameramani, egera neza ariko. Abanyamakuru ntabwo bindeba. Mugende, mugende, mugende. Oya, mutubwire. Mugende, mugende, mugende. Ntabwo byo bindeba njyewe. Oya, mutubwire, hano byagenze bite? Oya, njyewe ntabwo numva. G-Taff, G-Taff, vugana natwe. Oya, ntabwo uvuga nabo. Oya, tubwire, ese hano byagenze bite? Ukazana ihabara hano. Oya, oya. Ubundi wasaze. Mugende, mugende. Ubundi wasaze. Muzijyane izo kamera Oya, zanyu. vayo Nani hano. wahamagara abanyamakuru? Nta n'isoni. Izo kamera zanyu muzijyane. Nta n'isoni. Ni ukumva ngo- Kamerama, ko mbona hano bikaze? N'ubundi, mu Jewe mutwe wawe ari wagiye byiza. Umaze kugenda ndamuzana majya mu cyumba tunafunga. Hanyuma se uba wamburanye iki? Ubu se uyu nguyu andusha iki? Twafunze icyumba. Andusha iki? Ubwo nyine aricyo yabonye. Aha, ndabona hano ibintu bikaze, ndabona hano ibintu bikaze. Arakureba kandi n'ubundi akuzi. Ndeba neza Reka ngurebe. ndikubwira wowe wandaya we, ndeba neza Indaya wahabara. y'umugore, Reka indaya ngurebe. y'umugore. Ndeba neza, urabona wowe se urandeba uranyobewe, ntabwo ndarana nawe. Njyewe urambaza iki? Njyewe Ese mwavuganye nanjye, hano byagenze bite? Njyewe wandebye. Urabona Wese undusha iki? undusha. Umva we, mugende mugende, mugende. Oya, ariko G-Taff wavugana natwe. Bakava hano. Oya, Mugende, musohoka mugende, muri mugende. Uranzora nkande. Mvira mu Uranzora rugo. nkande. Kamerama, ko mbona hano ibintu bikaze, turamenya bigenda gute? Umva, izi kamera n'abatangazamakuru bigende, bigende, bigende. Banza uzirukane muri tuganire. Ako G-Taff ari akanu wanyweye. Tubwire, ese hano byagenze bite? Oya, ntabwo ushaka kubabwira njyewe. Urabwira Oya. iki ubundi? Ntabyo mbabwira. Ndavuze Ntabyo ngo sohora mbabwira. ino ndaya hano. Ntabwo nsohotse, Oya, madamu. nyamara mwatubwira Ndavuze ngo nk'abanyamakuru sohora iyi ndaya hano. kugira ngo abantu bamenye icyabaye hano. Ngo Ndabatunga muri subiramo. babiri. Njyewe mbane n'indaya mu nzu? None Narasezeranye nawe. Wamaze. Twarasezeranye. Nubyanga gisohoke muri Njyewe gisigare. narasezeranye nawe. Twarasezeranye nibyo. None ko wagiye guhakaza, urajyaga hehe? Wajyaga Ngo he? iki? Wajyaga hehe? Hari keya utamuhaga. Hano ngaha ndabona ibintu bikomeye. Kamerama, ufate neza hatagira ikintu kigucika. Abagabo Nta kamera nshaka hano abagabo hantu. muri soko mbi mana, uziko abagabo mutangira. Abundi wabirukanye. Wabirukanye bagabo. Bagende, bazane inguni. Oya, Oya, sohora G-Taff, ino ndaya. urabe. Sohora. Mugende, Urirukanye mwirukanye, bariya. Sohora ino ndaya. Kamerama, komeza ufate, komeza ufate. Genda. Komeza ufate. Genda wowe, toka, genda wowe, genda, nta soni wowe. Ese G-Taff wareka kurwana? Oya, ndagukubita G-Taff, wowe. have. Ndagukubita. Ese hano byagenze bite? Tubwire. Ukubita. Ubundi se ababa barajya hehe? Ubundi ababa ni Kamerama, kamerama, komeza ukamere. Ukubita urundi. ababa barajya. Ababa barajya hehe? Kamerama, kamera wowe, kamera. Nta banyamakuru ushaka mu rugo rwawe. Oya, tubwire, oya we, tubwire, tubwire. Mwagiye mureka umuntu akamenya. Ese hano byagenze bite, G? Nta munyamakuru ushaka ngaha. Kamerama, Ntabwo komeza tubakeneye ukamere. hano, ntabwo tubakeneye, mugende. Nta ndimo nikemura ikibazo. None se byagenze bite? Uno mugabo arananiye, mana y'isi n'ijuru. Reba, kugira ngo umugabo musige mu rugo njye guhaha, narangiza yinjize indaya mu nzu. None se G-Taff we byagenze bite? Nk'ubu umwana Mwatubwire. avuye Wibasa abantu urabihorera. Ndagukubita. Oya, winkubita, ahubwo we tubwire Oya, tubuze byagenze bite. usobanure ukuntu nzanira ihabara mu rugo, vuga. Ese we kuki winjira mu rugo rw'abantu? Bwira Abanyarwanda. Ese reka manze nkubaze. Uyu mugore njye ntabwo nari nzi ko ari umugore w'uyu mugabo. Uyu nguyu ni umugabo wawe. Ubu urashe rero. Twamenyaniye mu Ntabwo kabari. naze wowe wandeka. Twamenyaniye mu Urabona kabari. undusha iki mu by'ukuri? Reka ndebe. Wowe winsakuriza, nawe uranyobewe wowe. Nirebera wa. Nawe ugira irari. Reka ndebe. Ngandeba njyewe. Oya, Ese nk'Abanyarwanda. sobanurira Abanyarwanda. Oya, nk'Abanyarwanda nibabona ibintu urimo Ndagukubita. waciye inyuma umugore wawe, Ndagukubita. basi dusobanure, ese byagenze bite? Uno se ubundi ntabwo abandi babizi ko Yo, Biki se? twamenyaniye mu kabari. We ntabwo nagukuye mu rusengero. None hanyuma kwa nkwe mu Aho rusengero. nagukuye rero ninkubura niyo nzajya kugukura n'ubundi. Wowe nagukuye mu kabari, ninkubura nzagushanga hehe? Mu Hakuyu uzi kabari. ko mfite umugabo w'ikigoryi buri. Umunyamakuru ugiye kumukubita. Oya, have, have. Ukamwita ikigo. Wowe. Kamerama, ca hano hepfo twitahe, ca hano hepfo. Uza nkubwire, sobanura itangazamakuru ukuntu byagenze. Njyewe. Sobanura, sobanura. None se madamu Ariko se urarwanira iki? Njyewe ntabwo G-Tuff, Genda. Cameraman komeza komeza. Komeza. Nzanira indaya mu rugo njye mu rugo none Yesu we, mu buriri bwanjye mwami Yesu, ariko Imana Byagenze bite? irihangana. Niba uburiri Ese G-Tuff wasobanuriye abanyarwanda. Nawe ugende ngume mbura. Ndakwiyamye wambaye, ndakwiyamye. Ushaka kugora nanjye? Ushaka kugora nanjye? Ndakwiyamye. Have se mureke kurwana. Mureke kurwana. Mureke turwana. Ndagora ibirenge ndekura. Cameraman, kamera neza. Ndakora umugore wawe ndekura. Nta n'isoni Nawe wowe. ufite umugore wowe. Kagorama ibirenge. Nta n'isoni wowe. Niwe mugore wanjye. Wowe urazana inda. Yesu umwami. Nakubwiye ngo niba ubwo buriri udashaka kuburaramo ubureke mburyamemo. Uburiri bwanjye. Chérie, Cameraman, Ndakwiyamye. tagira ikigucika. Kwiyamye rwose. Se G-Tuff waduhaye amakuru byagenze nta bite? makuru mbaha. Vuga, vuga. Ubwo se abanyarwanda nibabona waciye umugore wawe inyuma. Mujye kuyagura Nyabugogo. Ngo G-Tuff ngo ngo ni icyamamare ngo ni umusitari. Ibyo bivuze ko uzana umugabo umugore ukanca inyuma njyewe. Indaya. Rero umaze kubona umaze kugafata utangiye kujya unzanira inshoreke Nanjye hejuru. nakubwiye ngo nimba udashaka ko Uzane uyu nguyu inshoreke hejuru yanjye. tuzajya tumusangira turi babiri. Byagenze gutera. Umva bro, umva nkubwire. Ubundi wowe wari wagiye hehe? Nanjye nibyo. Ese aba banyamakuru baje hano gukora iki? Ndabakubita. Njyewe We baje gukora iki? Njyewe Bazanye. Umva. Nongere Ese ngaho. Oya. Nongere. Umva bro, rata umva nkubwire ukuntu. Njyewe narindi hano. Ubundi wowe ko mperuka wari uri hano wari Nagiye mu gasiporo kugira ngo nyazibinure. Ngahanyumvira ni ukuri kw'Imana. Sunzize hano na G-Tuff umusize dusize ntawe uhari. Ese usigaye muvuga mu mazina none ntabwo ari umugabo wawe? Ntiwimbwira ihaba. Mbega umugabo. Ahubwo se Ayo, uwo njye mbaye hano. avuye he? Ziba. Uyu mukobwa avuye ko nawe nzi. Nyine tuza nkubwire ukuntu bigenze. Ubwo ngiye guhaha. Ndangije ndaje. Nyinjira. Tayari. Ariko papa ngo nanjye ngo papa. Narabikubwiye. Uyu mugabo washatse ni ikintu cy'ikiraya kiri aho ngaho. Oya. Mana y'isi Mbese n'ijuru. ibaze nk'uyu mukobwa we waje Ndebera nk'iri habara rimeze gutya akantu kareshya waje gutya gukora iki? k'umukara. Umva we nawe mwiyamira rwana nawe. Utamukora. Akantu k'umukara. Utamukora. Udatuma ndwana nawe. Akantu k'umukara. Cameraman birakaze wowe ukurikirane gusa. Wewe Wowe uri bwiruke. Gashirira amenyo we ndakwiyasa. Reka mushiki wanjye ariko reka mushiki wanjye. Umugore wanjye. Wowe urifa tukazana indaya aha Mushiki ngaha. wawe ariko njye n'umugore wanjye. Ndakwiyamye. Ntiwongere no kunkoraho. Ni umugore wa. Ntiwongere kunkoraho. Nongeye Reba aya kunkoraho. makamera none y'ibintu ari kuza. Reba aba bantu bose mwahuje aha ngaha, ndeba n'izina Reba abantu ry'Imana. ukuntu bari kunkoraho. Ako nimba yaje Wowe kugukoraho wankoze wowe ukajya kumururiza. Niba wumvaga Niba afashe umwe umubebe Nyine wowe bwira abantu kubera iki wazanye indaya muri runo rugo. Jewe impamvu Sobanura. nayizanye umugore wanjye yagiye guhaha agiye guhaha mpita nizanira indaya. Hanyuma se wari wamuranye. Ntabwo Nagiye muri guhagije make make. se, nyine ntabwo guhagije. Nagiye guhahira muri make make. Y'umukobwa. Wowe uravuga nabi. Ariko niyo ndaya, Ese hano none ni reba reba akajagari Ndebera mwateje nk'aba Aho- bantu. aba banyamakuru Uzi ugiye kwiteza. kubakubita. Ese ubundi Abanyarwanda kamera barakubonye. wowe uri mu biki kamera? Cana mani. Muvuye mu rugo mugende. Mugende. Wowe reka bakubone, reka bakore. Reka muvuye mu rugo mugende. Abanyarwanda bakora. Reka bakore. Mugende wowe. So wagiye guhaha. Wajyaga he? Se wajyaga he? Wajyaga he? Umva wakoze Umugabo wawe watumye ugomba rwose. kumufata nk'amarete. Ujya urasiga Njyewe ukagenda. nkakujyana guhaha se. Ugomba kujya unjyana. Bimbabaje pe, biba bimbabaje. Mana y'isi n'ijuru we. Mana wa mana wi abagabo. Imana si urayizi. Yego ra. Nakwemye wanda yawe nawe Njye nakubwiye ngo ntumenyere narwana nawe. Nakubwiye ngo ntumenyere. ntiwongere kumvugira. Nakubwiye ngo ntumenyere. Wese ujite wowe. Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki? Wowe ujite. Habaye iki nyine? Tukumva urusaku, tukumva urusaku. Habaye iki? Habaye iki? Cameraman igera hano hepfo mani. Abaturanyi Nyine ngomba kubazana bakamwota. Habaye iki? Habaye ko mu Rwanda usakurije? Ujyanye tose ndo umugabo. Bakakota kuko wowe ibintu ukoze aka kanya. Mwanda usakurije, habaye iki? Mutubwire, mutubwire. Narwana nawe wa mugore we. Narwana nawe. Hey! Umva, mutubwire ariko habaye iki? Habaye iki? Habaye iki? Umva, habaye iki? Habaye iki? Hano ngaha reka mbabwire nanjye simbizi. Ndi kubaza G-Tuff. Umugore wanjye agiye guhaha mpita nizanira indaya. Ndamaze nimba nkora mu kabari. Ariko rero, Ndamuzi ni umuseriveri. mudugudu nawe uhari. Aha ngaha nta buyobozi buhaba. Ahubwo ndaje nkubite. Abantu ngamwe bakuru mujya ahantu mukiteza rubanda mubite byanyu. Mwabaturanyi mwabaturanyi mwereka mbabwire. Uyu mugabo mwese muramuzi. Yaguciye Ibaze inyuma. nk'ubu nari ngiye mu kazi Ariko njyewe. Hari igihe gishize mbanye nawe. Musize mu rugo ngiye guhaha. Ngaho mundebe. Tayari nsangazanye indaya. Ku buriri bwanjye noneho Abagabo de. b'iyi minsi. Dore n'undi muntu. Ibyo ni ibintu koko. Ahantu. Nta n'isoni. Ibisasu tuyatetse. Icyo ariko man. Manjye bizana indaya, barangije baza kwirwa bagigira bigira inama ngo umugore wanjye Ubwo urumva ryari araza ishema. kuboneza abantu. Ubwo nawe urumva ari ishema. Iryo ni ishema. Urumva ari ishema uri kubwira Wakujya Abanyarwanda. kuguhuruza abantu, urumva ari Biryoha Wowe bisangiwe man. Rekura n'iyo ndaya. Noneho nyumvira undi mutipe. Man, uyu ni iniga yanjye gute se? Ako muramuvangira. Biryoha Ako wari warebye bisangiwe, icyana man. ajye kuza Reba, ariko azanire reba, umugore reba, hejuru. reba. Ubu se urabona ndushike mukarage. Ubundi ngenda kwemera kuva kera man. Yego. Cyane. Wandushike mu by'ukuri. Ubundi None se twebwe nk'abanyamakuru mushobora kudusobanurira uko byagenze? Warebye. Ndashaje. Wowe uzi kureba man igita. Umva madamu. Ajya kuzana indaya akayizana mu nzu iwanjye. Ese uyu mukobwa wewe nta soni ufite. Urabona se ni inyare ku buryo urabona ni inyare ku buryo mfite isoni. Ubwo se urabona nibwo Ikibazo azakurongora cyanyu ni akakugira kimwe, umugore. ntabwo uri kutubwira ukuntu byatangiye. Ikihe kibazo? Mwari mwarasezeranye. Yego. Noneho rero Murabizi n'ibindi. Naramusinyiye, Gusezerana ntacyo narabyaye. bivuze. Nta n'isoni. Gukubita abandi ariko wabaretse. Mwarengereye. Gukubita abandi wabaretse. Mwashyizemo. Kubita man, ubundi wowe umva. Mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, aho Gitafu yarankubitiye mu rugo rwiwe, ni Nsengiyumva David mu mujyi wa Kigali.